umwanzi wawe agiye kumva inkuru y'incamugongo, agiye kumva uburyo Imana igutabaye ibyo yagambiriye bimupfubanye. Ibyo bagambiriye bigiye kubapfubana. Imishinga umwanzi wawe yaguteguyeho Imana iravuze ngo igiye kubuhombera. Tera haleluya ubyakire. Mbarizo umuntu muri kumwe ngo nta mishinga umwanzi wawe yateguye ureba. Imishinga umwanzi wawe yaguteguyeho uyu mugoroba iramupfubanye. Umushinga umwanzi wawe yateguye. Tubana n'abantu baduhereza igihe bakavuga ngo kwa mbere azamwara, bakabona ugeze mu kwa kabiri utaraseba, ukwa gatatu uzamwara, bakabona ugeze ukwa kane utaramwara, ukwa gatanu uzandagara, bakabona Imana ihindura shapitire y'ubuzima bwawe. Ibyo bagambirira bizabapfubana. Imana ntizemera ko imishinga baguteguraho mibi igusohora. Ko waba uri kose upfa kuyubaha. Imana iguhereza umugisha mama. Uko waba uri kose upfa kubaha Imana. Nta jambo Imana yavuze ngo rigire gute. Tumaze igihe kinini twicaye inyuma turimo turareba abantu uburyo Imana ibagirira neza. Ndibutsa buri muntu wese uri hano, iyo umuntu agiye kwa muganga ari muri ambulance ntabwo atonda umurongo, ntabwo yita kuri babandi bazindutse mu gitondo. Kubera iki? Abarembye. Ngira umuntu muri Kongo bari impamvu bakwirataho nuko bari barembye, ni impamvu yabahereyeho. Umva ikintu bishyuriwe n'Imana. Ugiye gukinira mu kibuga cyananiye abandi. Aho abandi byabayobeye, aho ni Imana igiye kugukorera surprise. Mbarizo umuntu muri Kongo, hari umuntu wari wagusaba ifoto? Hari umuntu wari wakubwira ngo mbabarira twifotozanye? Arahari cyangwa ntawe? Ngiriwe umuntu muri Kongo, iyo ukenge nta muntu numwe wifuza isura yawe. Uyu mugoroba Imana yavuze ngo abantu bagiye kukuriraho amafoto bitewe n'icyo Imana igiye kugukorera. Abantu bagiye kukuriraho amaserifi bitewe n'igitangaza kigiye kuvugisha isi. Imana igiye guhindura amateka ya. Niba hari ikimwaro abantu bagiye kugira, nabakwirengagije mu bibazo bagiye guhura n'ikimwaro cy'uburyo Imana igiye kugutabara. Harize ntazayarangiza, ni mwiza ntazabona umugabo. Ngiriwe umuntu muri Kongo, umuntu ufite password yo kubaho kwawe nindi? Muririmbye aravuga ngo ni Yesu wenyine ufite uko abigenza bikagira gute bikemera. Hari ikintu cy'imirima nuko abantu baguhereza iminsi yo kumwara, Imana ikayivunjamo imyaka yawe yo kugirirwa neza nayo. Kwibutse ibyashakaga kuseba birahari, ariko uyu mugoroba Imana ivuganye nanjye ngo nkubwire ngo biriya byari bigitegereje ko ugiye kumwara, bigiye kukubona Imana igukuye muri kiriya gisuzuguriro. Nibutse umuntu wese uri hano, insinzi y'Imana yose iva mu ntambara. Cyubahiro ni cyawe Jehova Rafa, ni wowe utuye ahirengeye. Izina ryawe rihabwa icyubahiro muri uyu mugoroba. Cyubahiro we, icyubahiro ni cyawe. Hari n'izina tuzaramburira amaboko, hari n'izina tuzasingiza. Ni wowe uvuga bikaba, wategeka bigakomera. Cyubahiro ni cyawe Mana, wowe utuye ahirengeye. Heavenly Father, we thank you. Cyubahiro ramurira Imana amaboko. Cyubahiro ni cyawe Mana, izina ryawe nirihabwa icyubahiro.
izina ryawe nirishigwe hejuru Jehova cyubahiro awundi ukwiriye icyubahiro twakubonye ipfuzi turi imbere twakubonye tubabaye twakubonye turushe niba wibutse imirimo y'Imana uhimana icyubahiro cyubahiro ni cyawe Mana Dantalaboria sagerebo sia botesia Jeleboria santolemoria va Komeza amaboko yawe azamura Imana Cyubahiro ni cyawe utuyahirengeye hagati y'ibizima zamura amaboko yawe ibuka imirimo y'Imana ibuka ikintu Imana yakoze uramburira Imana amaboko uyibwire ngo ndacyagufitiye icyizere umwaka urarangiye abandi barapfuye baribagirana ariko wowe ugiye kwinjira 2026 na porutayi ufite irinda urupfi wawe awuko nukubera imbabazi z'Imana ramburira Imana amaboko aheke Mana tuguhaye icyubahiro waturinze 2025 tuziko na 2026 tuzayirangiza Belerasi edeshagire boriasa icyubahiro ni cyawe Mana icyubahiro ni cyawe Mana tukuramburiye amaboko ayo maboko yawe yaramburira Imana uri hose ubwira Imana ngo ndagushimiye ubwira Imana ngo warakoze 2026 uzayinjiramo ntabwo Imana izemera ko uyinjira muri murarira cyubahiro hagati y'ibizima cyubahiro ni cyawe Mana utuyahirengeye hagati y'ibizima cyubahiro icyubahiro ni cyawe Mana ni wowe utuyahirengeye ni wowe Jehova ni wowe Mana nyiri ubugingo ni wowe utanga intsinzi cyubahiro ni cyawe Mana utuyahirengeye hagati y'ibizima haleluya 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 Imana ibaha umugisha barizo umuntu muri kumwe ngo uyu mwaka urangiye hari urupfu wabonye Imana irarugusimbutsa reka nkubaze uyu mwaka hari ibintu byagombaga kukwica Imana irabugusimbutsa malariya wagwaye hari uwayigwaye ahita apfa hashimwe Yesu waguhaye ubuzima bwo kubaho shima Imana mutima wanje we shima Imana wakubatuye shima Imana wowe rudahemuka shima Imana shima Imana mutima wanje we shima Imana wakubatuye shima Imana wowe rudahemuka nari kure na byiringiro naba nari mfise by'amasezerano y'ibizaba nari kure y'Imana ariko ubu nigishwe hafi n'amaraso ye ubu sinigenda niganyira umwana w'ihoraho shima Imana mutima wanje we shima Imana wakubatuye shima Imana wowe rudahemuka
kure y'amasezerano, ntabwo nari mfite icyizere cyo kubaho, ntabwo nari nzi ko ubuzima buzahinduka. Jehova nari kure y'Imana, ariko ubu igizwe hafi n'amaraso ye, ubu sinkigenda niganyira. Dusubiremo ngo nari kure nta byiringiro namba nari mfite y'amasezerano y'ibizaba, nari kure y'Imana, ariko ubu igizwe hafi n'amaraso ye, ubu sinkigenda niganyira, ndi umwana w'ihoraho. Katurambura amaboko yacu. Mana turagushimiye mu izina rya Yesu Kristo, watubereye Imana, watubereye ubuhungiro, warahabaye Mana, nukuri warahabaye Mana, we warahabaye. Ore malala sidereria fas, Imana yarahabaye, Imana yarahabaye, Imana yarahabaye. Shagi ugiye kumwara, Imana yarahabaye. Baguhaye piriya, Imana yarahabaye. Bavuga ko utazabyara, Imana yaguhaye abana. Bavuga ngo uzandagara, Imana yarahabaye. Bagusohoye mu nzu, Imana yarahabaye. Icyenda kane, Imana yarahabaye. Uri ku iseta, Imana yarahabaye. Urira indege, Imana yarahabaye. Zamura isengesho uvugane n'Imana. Jehova Rafa, tubabarire. Ragari ya Sayima, Jehovah is your name. Data tubabarire, turabanyabyaha, tuje imbere yawe muri uyu mugoroba. Tubabarire Mana. Jehovah is Thank you, Father. your name. You are the mighty warrior. Come on. Mighty warrior, great in battle. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Leprado Shayabaha. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Thank you, Jesus. Jehovah is your name. Thank you. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is. Imana ibahe umugisha, mwicarire. Ahadi zake, ahadi zake ni za milele, akiahidi atatenda. turirimbane. Roho yangu, nafsi yangu, mtumainie Bwana. Ahadi zake ni za milele, akiahidi atatenda. Roho yangu, nafsi yangu, mtumainie Bwana. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi,
na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure. Kama mvua ishuka toka mbinguni kwenye ardhi na neno lake kwa kinywa chake haitarudi bure. Litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema, aliahidi atatenda. Tumanie Bwana. Katukomere Imana amashime. Haleluya. Katwakire musumba arashaka gushima Imana umunota umwe.